nitwa Habanabashaka Felicien, nkaba ntwara akagare nk'akazi kanjye ka buri munsi. Nagira ngo rero mbibutse yuko ubushize twahuye mwabonaga turi kwiga amategeko y'umuhanda, mu kuri byagenze neza, abarimu baradufashije, turiga dukora ibishoboka byose, n'abarimu bakora ibishoboka byose, baradufasha mu buryo bukomeye. Ubu rero twabonye televizwari, nibyo twishimirwa. Nagira ngo mbahamagarire namwe kuza kwiga aha hantu, kuko hari abarimu basobanutse kandi bafasha umuntu akagera ku ntego. Murakoze. Nkaba nasibye rimwe na rimwe, aba barimu bakambaza ati se kuki utagera ku ishuri, nkababwira imbogamizi nagize bakanyumva, ariko aho ngarukiye bakamfasha cyane. Nabonye amanota 15. 15. Wavuze yuko waje kwiga amategeko y'umuhanda n'ubundi wari ufite poroswari irarangira. Yego. Siko byari bimeze? Yego. Niyo poroswari yari irarangiye, ubu ngubu waje uja gushaka iya kabiri, kandi uvuga ko wize igihe kinini kubera yuko wize nabi bitewe n'ibibazo by'umuryango cyangwa se n'indi mpamvu. Yego. Ni irihe tandukaniro ryo kubariza amategeko y'umuhanda poroswari ikarangira nta kintu kimwe ubonye, none ukaba waje ukaba uyibonye, uzanye iyihe ntego? Ntabwo uje kwiga kugira ngo yongere irangire? Oya, ntabwo ngarutse kwiga kugira ngo yongere irangire, kuko iya mbere nayibonye muri bwa buryo twakoreraga mu ruhame, ndetse sinabiha agaciro, ariko naje kubona yuko nyuma yaho naje kubona ko nivukije amahirwe menshi cyane. Rero ku nshuro ya kabiri nagarutse mfite intego, kandi intego ntakuka. Niyo mpamvu nashyizemo umwete kugira ngo nongere kubona televizwari, nkaba nshaka no kongera kugira ngo mbone perime, byafasha cyane. Uziga moto cyangwa uziga imodoka? Gahunda yo kubyiga byose, ariko nzaba mpereye ku byo mbashije. Moto. Bwatubwire nk'umuntu wize amategeko y'umuhanda hano, ikintu ushobora kubwira undi muntu ntakazi. Ugiye ndabona ngereranije ibyo nize aha, hari abantu bisomesha ibitabo bagatsindira poroswari, ariko wowe waraje ntiwabyisomesha. N'umuntu ushobora kubona poroswari yize ishuri imwe, cyangwa se akoze ishuri imwe, nawe waraje ukora ishuri imwe. Hari n'umuntu uvuga ko atashobora kwiga amategeko y'umuhanda bitewe n'umwanya we. Wowe ni ikihe kintu cy'agashya wakuye hano muri Skills? Muri Skills bafasha umuntu mu buryo bwinshi. Ushobora kuza ukagera kuri tele ku ishuri, bashobora no kugufashiriza ku ikoranabuhanga, ndakeka. Uzi ikoranabuhanga wigeze ubikoresha? Ntabwo narikoresheje, ariko nzi ko narabyumvise. Narumvise ko hari abo mwagiye mufasha muri ubwo buryo. Yego. Umuntu ushobora kutugana, umwijeje nuko agomba gufasha? Icyo mwijeje, hari abarimu b'abahanga kandi bagusobanurira ibintu ukabyumva. Yego, hari abarimu b'abahanga bagusobanurira ibintu ukabyumva neza. Waje uzi ko uzabona poroswari? Ntabwo naje nzi ko nzayibona, naje ari ugupima amahirwe. Nari nzi yuko byanga byakunda bizamfata nk'inshuro nk'eshanu cyangwa